Ukunda Samuel utanga. Uzanye kwa Imana Abdul Karim, mbese yakwita uzanye kwa Imana Abdul Karim. Ariko mwana wabonye nta musifuzi wasifuriye Rayon Sports na Bugesera umunsi wo gutwara igikombe cya APR, ko yagiye yambaye jezi za APR. Utabeshya, ibyo ntabwo Rayon Sports igiye kuba yarayifashije cyane. Indege na perezida kuri finale. Yagiye yambaye jezi za APR. None se perezida wacu niyo yari ku mahoro atwara igikombe? Yagiye yambaye jezi, kujyayo kujyayo wese yagera. None wo kwambara jezi ibyo bintu. Umuvugizi wabo w'abafana yari ari ngo Maze Mr. kwambara jezi. Wapi bigaragara. Umaze kuyiha igikombe. Kare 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 kare, yakwambara si Arsenal ahubwo. Simba yambara atari mu mbese mu rugo muri. None se wamumenye he? Muboneye mu kibuga. Nawe rero umumenye nawe rero. Mbese mu kibuga yakwambara jezi ya Real ya Bamaze ibikorwa bye, bamaze ibikorwa bye. Yabaye CR7 gusa mu Rwanda na paka mu buriri. Ariko ibyo bintu uvuga, AS Kigali yo ntabwo mwayi AS Kigali ibikombe 6, ibikombe APR ifitemo ni 2. Harimo ibya Kiyovu, harimo ibya AS Kigali, harimo n'icyane irayireba. Super Coupe ariko ni iryo rushanwa ryo mu Rwanda tugira, kuko icyiza cya Super Coupe ikipe zose zikina zihabwa, ariko iyo byageze muri shampiyona. Nijye muntu utagira ibibazo. Igikombe cy'amahoro ngo Ariko ibibazo ni ibi, ariko mwagiye mureka kuri wowe umurenge ngo twamusenye Zabuze kari zawe. Ibibazo nta Mwese umwana natarya ntuzamutuma amazi, mwese azabona ibyo kurya atatekewe. Byari ko twari umwanya wa karindwi na 70. Twafashe ba karindwi, ahubwo twafata. Ureba ibikombe uburyo byagiye. Bwa mbere urinda umbaza ngo Man City, Man City hari ikipe igira murumuna wayo iba muri shampiyona imwe nayo. Ngo ni akademi kayo, ngo ni abana bayo. Man City yakuye Man City. Intare mu cyiciro cya Umupira ni uw'Uburayi. Umupira gutsinda Kugeza biyerekana ntabwo bibira ikipe kabiri gatatu, bayibira rimwe, ariko ari ukwibeshya. Byarangiye byarangiye se nyine wareza bari kwiba kwabo ibintu mutahurizaho muri aba bantu tugera kuko tukajyayo impaka, ariko byarangiye. Ariko niyo ntabwo yibwa kabiri gatatu, ariko abaratu baba bakwibye mwana byihoreye, niyo bakwiba 10 biba birangiye, ariko muri saa 3 saa 3 babaye ibindi. Cyangwa se Abasifuzi bo mu Rwanda banga Zose reba penaliti bahaye Bugesera niyo banze ya ikibazo ukibona bageze muri Afurika. Ayo Kigali igenda iviramo rawundi nk'iya mbere iviramo. Imvura yose se mubaza ikibazo, aya ntujya kumbaza gutyo Gormaya byagenze gutyo, muvuga ngo mwatomboye igisheke ngo ni abakinnyi ngo barashonje. Vitaro y'Uburundi mugende mugakubamo na Vitaro, aho twagiye mu irushanwa iyo twese mwaka simwemera ko tugera wagenda umuntu agukunda. Tegereze ejo. Mumaze imyaka 20 n'ingahe mwigaragura muri Afurika, mugera kuki? Nta n'izina ryaryo rizwi, ariko izina ryaryo rizwi. Ikipe izwi muri Tanzania. Ikipe ifite izina, reka musobanure icyo kintu uribeshye, icyo kintu uribeshye. 98. Ikipe yo muri Tanzania yatumiza ikipe. Aho uraseka.